Ndabasuhuje mwese abakurikiye ubumenyi bwa Gute TV. Ngiye muri kumva nitwa Resi. Reka tuganire ku isaha y'imanga 11:11 cyangwa se heure double cyangwa se heure minuare. Ese ujya ukunda kureba ku isaha ugasanga ni 5:11 cyangwa uyu munsi wareba ku isaha ukabona isaha iri double, ejo bundi wareba ku isaha ukabona isaha iri double? Bijya bikunda kukubaho? Iyi video ni iyawe. Niba ujya ureba ku isaha ukabona ni 11:11, iyi video ni wowe yaziye. Niba nawe utarabibona, ubutaha uzatera attention. Uyu munsi rero iyi saha tugiye kuganiraho ifite ubusobanuro budasanzwe, ni isaha idasanzwe mu buzima bw'umuntu. Ariko mbere na mbere, niba ushaka kumenya aho nakuye ubu butumwa, aho nakuye ubu buhamya, aho nakuye iyi mission yo kwigisha kuri iyi saha, wabanza ukareba video nise Imana ikuvugishiriza mu rurimi wumva, ubuhamya bwa Resi. Urayisanga kuri ino channel, wabanza ukayumva kugira ngo usobanukirwe imvo n'imvano y'ubu butumwa. Iyi saha rero y'impanga 11:11 turayisobanura mu buryo butatu. Uburyo bwa mbere ni ubutumwa marayika aba ari gushaka kuguha. Hari ubutumwa bwa marayika wawe murinzi aba akuzaniye mu gihe ubonye iyi saha y'imanga 5:11. Ubutumwa bwa kabiri rero turabusobanura mu buryo bw'imibare. Icyo imibare, iriya mibare ivuze ku buzima bwawe mu buryo buri numerologique. Uburyo bwa gatatu turabusobanura mu bijyanye n'urukundo. Bisobanuye iki mu buryo bw'urukundo? Iyi saha y'imanga rero 11:11 ni isaha idasanzwe, ni isaha ikomeye cyane. Iyo uyibonye, ukunda kuyibona kenshi cyangwa se na buhoro, ariko wayibonye uba uri umuntu udasanzwe, kuko iyi saha ijyanye n'ubuzima buri spirituel cyane, ubuzima bw'ibitagaragara, ubuzima twebwe buturenze, ubwo twita surnaturel. Kuyibona kenshi rero birakurarikira kuba umuntu ufitiye icyizere cyane, ugafata icyemezo cy'ubuzima bwawe ukabuyobora kuri destin yawe. Ahangaha rero ntushobora kugira icyizere cyangwa kwigirira icyizere utabanje kukigirira Imana, kuko niyo yonyine duha ibyiringiro bihamye. Muri Bibiliya iyi saha ya 11 tuyibona muri Matayo ibice 20 kuva ku murongo wa mbere kugeza kuri 16, aho batubwira umuhinzi washyize abahinzi mu murima, hanyuma ku isaha ya 11 akaza gushyiramo abandi bahinzi, kandi aba bahinzi bahembwe bingana n'iby'abandi bashyizwe mu murima ku isaha ya 3. Ahangaha bishatse kuvuga ko ubushake bw'Imana nibwo bwasohoye, ni icyo Imana yashatse nicyo cyabaye, ititaye ngo bamwe bagiye mu murima kare, ititaye ngo bamwe bagiye mu murima butinze. Imana yo yakoze icyo yashatse. Harimo ubushake bw'Imana ndetse hakazamo n'ineza y'Imana itangaje, hakazamo n'ikintu kivuga ngo Imana ihemba uko ishaka n'igihe ishakiye, igutoranyiriza igihe ishaka, ikanaguhemba igihe ishakiye,
itarebye ngo runaka namutoranyije iki gihe iki n'iki nzamuhemba ibi n'ibi. Wowe uri unike, Imana yagutoranyije ntabwo izaguhemba igereranyije n'abandi, izaguhemba kuko uri wowe, ni wowe yatumye. Ahangaha rero ni hahandi hazamo ikintu cyo kwirebaho wowe, ukamenya icyo watumwe n'Imana, ukamenya umuhamagaro wawe wenyine, ukamenya ineza y'Imana kuri wowe utigereranyije n'abandi. Nanone kandi umubare 11 cyangwa se 11 tuwusanga mu bigishwa ba Yesu, bari 12 ariko ukuyemo Yuda wamugambaniye. Abigishwa ba Yesu beza bari 11. Urumva ko uyu mubare udasanzwe. Ni nayo mpamvu niba ukunda kubona iyi saha y'imanga 11:11, urasabwa kuba uri umuntu udasanzwe kandi ko ineza y'Imana iri kuri wowe, ndetse ugasabwa kuba spirituelle, ukareba hirya y'ibigaragara. Urasabwa kwita cyane ku buzima bw'ibidafatika, ku buzima bw'ibitagaragara, kuko nibwo bugomba kukugeza kuri destin yawe. 11:11 yerekana isano ikomeye hamwe na marayika murinzi wawe cyangwa se umuyobozi wawe wo mu mwuka. Iyi saha iragusaba gutekereza no guteza imbere imitekerereze yawe ukoresheje subconscient. Nivuga subconscient, wumve ibintu bigenga comportement yawe, bigenga imico yawe, imyitwarire yawe, imibereho yawe, ariko wowe utabyiziho. Hari ibintu biba bikugenga pe, imico yawe, imiterere yawe, ariko mu by'ukuri utabizi. Ibyo twita subconscient. Umubare 11 ni umubare w'ingenzi ugereranya imbaraga nini iba ishobora kuguhungabanya ubuzima bwawe. Iki gihe bikaba bigusaba kuyimetriza, ukayikontorora kugira ngo itaguhungabanya. Mbese haba hari evenoma idasanzwe ikomeye yakubayeho, ugomba kumenya gukontorora kandi neza kugira ngo itaguhungabanya, igahungabanya ubuzima bwawe. Reka dutangire tureba iyi saha y'impanga icyo isobanura mu buryo bwa message y'abamarayika, ya marayika murinzi wawe. Igihe ubonye isaha y'impanga 5:11 cyangwa se 5:11, 11:11 ikinyarwanda kiragoye. Igihe ubonye iyi saha y'impanga 11:11, marayika murinzi wawe akuzaniye ubutumwa bukubwira ko uri mu nzira nyayo kandi uko urinzwe. Ibiguhagurukiye byose uzabitsinda kuko ufite ubufasha bw'Imana kuri wowe. Ahubwo ukaba ugomba kumenya objectif zawe neza kandi ukazigeraho. Urasabwa kwibanda ku bintu byiza by'ubuzima bwawe. Ugomba kureba kuri kote positif y'ubuzima bwawe. Ugomba kureba kuri negatif, ahubwo ukareba ku byiza Imana yagukoreye ku buzima bwawe. Ugomba kureba ku bintu byaba byaragushimishije ku buzima bwawe. Niba uri kunyura mu kibazo gikomeye, fata icyerekezo gikenewe kandi cyiza kugira ngo usohoke muri icyo kibazo. Reka kwibanda cyane ku buremere bw'ikibazo, reka kugitekerezaho cyane, mera nk'ugiteye umugongo, ahubwo utekereze uburyo iki kintu kigomba kurangira.
mera nk'utakirimo. Iyi ni etape y'ingenzi cyane, iyo bita lâcher prise. Reka ubushake bw'Imana buba ari bwo bukora. Mera nk'aho icyo kibazo ugihereje Imana, hanyuma ikibazo uragisohokamo. Kugwa kuri iyi saha y'imanga 5:11 bivuze ko uri kunyura mu bihe by'imibabaro, ibihe bigoye, kandi ko nubwo bigoye kubivamo biroroshye. Niba rero wayiguyeho nuko ufite agahinda, nuko wibwira ko ibintu bimeze neza ariko kandi ufite agahinda. Ushobora kuba uri kwiha amahoro, ariko subconscious yawe iri kukubwira ko hari ikibazo kandi gikomeye, kandi ko iki kibazo kugira ngo gisohokemo gisaba kuba calme. Igisubizo ni calme, igisubizo ni bucece, kandi ko ntukoresha iyi nzira yo kugisohokamo bucece kandi karumema kirasubizwa neza. Niba uguye kuri iyi saha wari uri gutekereza ku kintu runaka, kuri sije runaka, kuri proje runaka, umenya ko icyo kintu gifite viziyo kandi gifite ejo hazaza. Komeza rero ugitumbire, unakinambeho, ntukireke, kizagera ku ntsinzi. Ariko witondere gushaka guhita ushaka gutsinda ako kanya, bigenze gake. Itondere gushaka guhita ubigaragariza abantu no gushaka guhita ubishyira hanze, ahubwo banza ufate igihe cyo kwirebaho, wiyigeho, wiyiteho ubwawe bucece, wite ku muntu wawe w'imbere, wikonekite n'Imana mbere yo gushaka kumenyekana hanze. Kwitoza kumenya ibi bintu, ibi bimenyetso marayika wawe aba ari kugenda aguha, ni imwe mu ntwaro yagufasha kugera ku ntsinzi y'ubuzima bwawe. Uyu marayika murinzi w'iyi saha 11:11 ni marayika witwa Rehahiya. Akora kuva 5:00 kugeza ku 5:20. Asobanura umutuzo n'amahirwe. Ako kanya ukiyibona ushobora kumusaba akakubashisha gutuza, ndetse akakuzanira n'amahirwe ku buzima bwawe. Aguhereza muri wowe imbaraga zikenewe kugira ngo ubashe gutuza. Ushobora gukoresha meditation cyangwa se isengesho rituje kugira ngo muhamagare, kuko yumva abamuhamagarana icyubahiro kandi bamukeneye ubufasha, bakabishakana umwete kandi mu mutuzo. Niba ushaka kubona iyi saha rero, niba ukunda kuyibona uyu munsi, tangira umenye ko marayika Rehahiya aba ari kumwe nawe, kandi ako kanya ukiyibona ugihita utanga icyifuzo kuko kirasubizwa. Aragufasha gushyira ibitekerezo byawe ku murongo, kubera we ubuzima bwawe buzasubira ku murongo, bube equilibre. Azakugira umuntu uri fidèle kandi wubaha, w'inyangamugayo, kuko wanga akarengane kakugirirwa. Azanakagukiza, akugira umuntu ushyira mu gaciro ndetse unarenganura abandi. Reka noneho turebe icyo isaha y'imanga 11:11 ivuga mu buryo bwa numerology, mu buryo bw'imibare. Umubare uri muri iyi saha y'indorerwamo 11:11 ni 22. Ubushakashatsi bw'uyu mubare 22 bwerekana ko
uri umuntu wifuza gukora ibishoboka byose kugira ngo ugere ku ntego zawe, kugira ngo ugere ku cyo wiyemeje. Ufite ubushobozi bwo guhuriza hamwe abantu cyangwa ibitekerezo hafi yawe kugira ngo utere imbere byihuse. Ufite ubushobozi bwo gusesengura no gutekereza mu buryo budasanzwe. Wumva byihuse ibintu, cyane cyane ibibi ubyumva cyane, urabikabuta, cyangwa se ibibazo uhita ubyumva. Ahantu hari ikibazo urahakurura cyane, bishatse kuvuga ko siziye musansi yawe cyangwa ijisho ryawe rya gatatu rikora mu buryo budasanzwe. Ibyo rero bizagufasha gukora imishinga yawe isaba gutekereza kandi bikomeye, kubera ko bizagusaba gukoresha intuition yawe. Iyi saha 11:11 cyangwa nimero 22 iratubwira kandi ko uri umuntu ufite intego kandi ugomba kugera ku ntego zawe. Uyu mubare utubwira kandi ko uri umuntu w'ingenzi ku muryango wawe, ko ugomba kuwufasha nk'aho ari wowe mutwe w'umuryango wawe. Reka turebe noneho iyi saha y'impanga 11:11 dusobanuye mu rukundo. Mu rukundo ivuga ko ufite connection idasanzwe n'umuntu kandi ko idashobora gucika. Ariko kuko umukunda cyane ushobora no kubabara ugasufura. Bigusaba kubishyira mu maboko y'Imana, ugatuza ukareka kubitekerezaho, kuko akenshi uyibona igihe watandukanye n'uwo wakundaga ndetse bikanakubabaza cyane. Gusa ahangaha barakubwira ko umukunzi wawe ahari, ntaho yagiye nubwo mwatandukanye, ahubwo komeza gutekereza mu buryo buri pozitifu, nibwo buzatuma muhura mugahuza urukundo rwanyu. Ni eternel, ni inseparable, vous êtes inseparable. Urukundo rwanyu n'urukundo ruri divin, ntabwo rushobora gucika. Hari akagozi k'umutuku kabahuje kadashobora gucika. Nta kintu na kimwe cyarusenya na rimwe. Ni meme n'urupfu ntabwo rwabatandukanya, kubera yuko ntabwo wakwibagirwa uyu muntu. Wakoze gukurikira iyi video kugeza ku musozo wayo. Ni naha ngaha nyisoreje. Ndakurarikira gukurikira video zacu z'ubutaha, aho tuzabagezaho ubusobanuro bw'izindi saha z'impanga cyangwa se izindi L minuar mu buryo butandukanye, ndetse n'andi mavideo atandukanye, harimo development personnel, harimo astrologie, harimo numerologie, harimo amour de soi n'ibindi byinshi bitandukanye. Ubumenyi bwagutse TV tubafitiye. Ntibagirwe rero gukora share ngo ubisangize abandi bose, inshuti zawe n'abavandimwe bawe. Iyi saha ishobora kubafasha mu buryo utaruzi. Ndagukunda cyane. Bari kumwe na Resi ku Bumenyi Bwagutse TV. See you.